Tariki ya 12 Gicurasi ni umunsi mpuzamahanga w'abaforomo. Ubundi umwaka w'2022 ni umwaka hariwe abaforomo abaforomokazi n'ababyaza ku isi ndetse n'u Rwanda rukaba rwizihiza uyu munsi. By'umwihariko umunsi w'ababyaza wizihijwe tariki ya 5 Gicurasi, ariko ibikorwa nanone mu kwizihiza uyu munsi wahariwe abaforomo abaforomokazi n'ababyaza by'umwihariko uyu nyirizina w'abaforomo n'abaforomokazi uzaba kuri tariki ya 12 no kuvuga kuri uyu wa kabiri. Munyamabanga mukuru w'urugaga rw'abaforomo abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda RNM Yubwana Sheja Inosa yatangarije BTN ko nubwo bibaye mu gihe cya COVID-19 ariko nanone ngo batagomba kwibagirwa ibikorwa bitandukanye by'ubudashyikirwa bw'abaforomo n'abaforomokazi kimwe n'ababyaza ndetse no kuba bakafi no gukomeza kubakorera ubuvugizi. Nkuko tumaze icyumweru cyose tubirimo, turi mu cyumweru cyahariwe abaforomo abaforomokazi ndetse n'ababyaza, turitegura kugisoza ejo aho tuzagisoreza n'ubundi dukoresheje itangazamakuru BTN. Hari nanone n'ibindi bikorwa bizakorerwa muri CHK duserebura umunsi mpuzamahanga w'abaforomo abaforomokazi n'ababyaza. Rero icyo ubutumwa twaha abaforomo abaforomokazi n'ababyaza ni uko baza gukurikirana aho uzabarimo kubera live muri studio za BTN. Hanyuma ikindi kandi tubasaba kurushaho gushyira imbaraga nk'uko bazishyizemo mu guhangana na kino cyorezo cya coronavirus. Tunabashimira ko kugeza ubu ngubu ibyo kuri bahagaze neza ku ruhembe rw'imbere. Aha kandi yanagarutse ku kwizihiza umunsi nyirizina, avuga ko ari ibikorwa biteganijwe nubwo abantu batagomba kujya kwiziriza hamwe, ariko ngo hari uburyo bwihariye bwateguwe ku bitaro bikuru bya Kigali CHK, ubundi nyuma ngo bakazakurikirana uyu munsi nyirizina, nanone bakazakurikirana uyu munsi kuri BTN TV, no kuvuga abaforomo abaforomokazi n'ababyaza kimwe n'abandi bari hirya no hino mu gihugu. Mu by'ukuri guhangana na COVID biri mu bice bibiri, hari gufasha abaturage kwirinda hanyuma none no kuvura abagaragaweho iki cyorezo. Ibi byose bikaba bikorwa n'inzego z'ubuvuzi, ariko cyane cyane aba bari imbere ari abaforomokazi n'ababyaza. Rero nk'uko mumaze kubibona, nyuma ya COVID bigaragara ko hazagerwaho n'ingaruka cyane cyane ku buzima bwo mu mutwe. Bityo rero abaforomokazi n'ababyaza tukaba nanone twiteguye kuzahangana n'ingaruka zayo, cyane cyane dufasha abaturage kugira ubuzima bwiza bwo mu mutwe ndetse n'izindi ngaruka zabageraho ku buzima bwabo nk'uko bisanzwe. Uyu mwaka w'abaforomo abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda wizihijwe mu gihe bakomeje gutaka ikibazo cy'umushahara, bavuga ko ari muke ndetse n'ibindi bikoresho byangombwa nkenerwa, ariko bavuga ko kugeza magingo ya batarabona. Selesena Birusha Maboko, BTN TV.